Asman baragaruka ryari? Kuko mu kanya avugaga ko kimwe mu bibazo mufite ari ibya ba rutahizamu, kandi abo ni ba rutahizamu banyu. Kimwe mu byatumye tugira umusaruro muke nabyo birimo n'abo bakinnyi, ariko ndahamya nk'ubu bose barimo batangiye kujya mu myitozo. Ukwa 11 kurarangira bose barimo kugaruka. Erezima bazagarukira rimwe, yakabaye umwe agaruka uyu munsi, undi akazagaruka mu cyumweru gitaha, ariko basa n'aho bazagarukira rimwe mu kwezi kwa 11. Ufite icyizere ko umusaruro Bafite inyota yo gukina ku buryo udashobora kubyumva. Kuko ejo bundi hose umwanya yatubwiye ngo arashaka kujya mu kibuga, turavuga: "Oya, sigaho, ntabwo bishoboka." Banza ukire. Uramubwira ati: "Banza Banza ukire." ukire. Cya kabiri, case y'umutoza Robertinho yo yaba igeze he? Kuko ndagira ngo ibyo abatoza ubijyanire hamwe. Hari umukunzi wa Rayon Sport rero witwa Albert Mujyambere. Uyu yavuze ati: "Mbakurikiye ndi Nyamasheke mu murenge wa Bushekeri, nitwa Mujyambere Albert." Ati mutubarize perezida, ese perezida, murabona amakimbirane ari mu buyobozi, kudahuza ku buyobozi, murabona ikipe izongera gutwara ibikombe? Ikindi mumutubarize perezida, ese umutoza mumuhagarika mwari mwabihuriyeho? Ese kudatsinda kwa Rayon ni umutoza cyangwa mwaguze abakinnyi nabi?" Ibibazo nakubajije kugera ku gitekerezo urabyibuka? Mujyane kuri kimwe kimwe. Reka duhere ku iza rya Afahami. Afahamiya. Mu yandi magambo, hari abavuga ko ari pressure wagiyeho, yuko hari ibyemezo byinshi utemerenyagaho na Prosper, ngo icyo ngicyo agiporopoje usa n'ubyemeye ko amuzana kare. Wari watubwiye ati: "Twese twabigizemo uruhare", ariko se niko kuri? Ntabwo navuga ko Afamira yaje ntabishaka, aba mbeshye. Nubwo ari Prosper wamuporopoje, akajya kunegosiya nawe, nyuma yaho nkaza gusinya contrat nawe, ariko mvuze ko ntigeze nemera ko aza naba mbeshye. Ntabwo ari byo, nabigizemo uruhare. Arakomeza akazi Gusa ntabwo ari igihe wagiye. Oya, akazi ko ntabwo gakomeza. Itegeko, niyo mpamvu twagombye kuba twaramuhagaritse direct, ariko itegeko rivuga ko ugomba kubanza kumuha ukwezi, ni nk'integuza. Niyo mpamvu mubona muri baruwa ndaza kuyibaha, harimo ko duteganya kumuhagarika, ariko donc turamuhagaritse, ariko bisa naho ari by'agateganyo. Nyuma y'ukwezi, umuhagaritse uyu munsi waba wishe amasezerano ko ugomba kumuha ukwezi kw'integuza. Cyangwa umwirukanye uyu munsi. Umwirukanye, yego. Usezereye. Ureziriye contrat, waba wishe itegeko, kuko wagomba kuba mu kwezi ko kwitegura. Uko kwezi icyo ushatse kuvuga ni nko kumuhemba. Hari aho aricaye, ariko ugomba kumuhemba kuko wagomba kugira umwanya. Iyo ni amategeko, ari ni nka ari international mu byerekeranye n'amakontara y'abatoza. Ugomba kumuha umwanya kugira ngo nawe abe yashaka ikipe, yitekerezeho. Ya. Contrat uko mwayisinye, niba numvise neza, mwumvikanye yuko uzajya gusesa amasezerano hagati y'uruhande rumwe cyangwa urundi, ubwo yaba mwebwe Rayon cyangwa se ku ruhande rwe, azamenyesha undi ukwezi mbere y'uko habaho gusesa amasezerano. Wabyumvise neza cyane. Hanyuma nyuma y'uko kwezi, ubwo dufatiye ku itariki mwamuhagarikiye 12, ubwo tariki 12 z'ukwa 11 azirukanwa. Yego. Okay. Ni ibiki muzamuha? Kuko hari kimwe mu bitangazamakuru cyaganiriye n'umuntu uvuga ko amuhagarariye, sinzi niba mwarabyumvise, witwa Bubuni, avuga ko ngo mugomba kumwishyura imishahara y'amezi 17 azaba asigaye kuri contrat ye, ngo niko amasezerano avuga. Ese ikiri muri contrat ye cyangwa se icyo mwasinyiye ni iki? Muzamuha ibingana bite? Byumvikane neza, tureke no kugendera kuri utwo tuntu turi aho ngaho. Biri kiriya muri contrat. Sinzi nuko ndayifite hano kuri soft, ariko si ngombwa kutuyerekana. Nta n'abagabo tugiye gutanga ko uruhande rumwe rwifuje gutandukana n'urundi ruha amezi 3. Ni ukuvuga ngo tugomba kumuha amezi 3, twatangiye no kuyashaka, amezi 3 y'imishahara. Uruhande rumwe rushaka gutandukana n'urundi ruruha amezi 3 mbere ya kwa kwezi kumwe ko kumumenyesha kugira ngo yitegure, ariko noneho na nyuma y'uko usesa amasezerano ubishatse, ubundi twe twabishatse, umuha amezi 3. Icyo ni kimwe kandi tuzacyubahiriza. Hanyuma ibindi rero ni ukumuhemba nyine y'amezi nyine akwiye guhembwa. Ubu tugomba kumuha ayo mezi 3, byumvikane neza. Amezi 3. Nk'imperekeza nyine y'uko usheshe amasezerano. Yego, kuko biri muri contrat, uruhande rumwe rwifuje gusesa amasezerano. Hanyuma twarangiza twamara kubona amafaranga, tuzamuhemba n'amezi kamwe muyakoze. Hari ukwa cyenda atarahembwa, hari ukwa gatandatu, kuko twasinye contrat mbere y'ukwa gatandatu igera ari mu biruhuko. Nubwo atigeze arekarama uko kwa gatandatu, ko twamuhembye ukwa karindwi, ukwa munani, ariko uyu munsi ubwo byagiye muri ibyo ngibyo, nawe ko yakurekaramye, nako tuzakumuhemba. Hanyuma ukwa 10 nako yakurekaramye, ko twamuhagaritse rudu itariki ya 12. Ubwo nabyo tuzareba itegeko icyo ribivuga. Nta kindi, ibyo rwose twarabimwandikiye kandi turimo ntabwo bizarenza tariki ya 12 z'ukwezi kwa 11 tutamuhaye amafaranga ye y'imbumbe y'amezi 3. Hanyuma tugasigara ubwo nitujya guhemba, tuzamuhemba nk'uko duhemba abandi. Njye ubwo mbibaza, ukwezi kwa gatandatu muzakumuha, mumuhereze ikirarane cy'ukwa cyenda, mumuhe ukwa 10 kuko wamuhagaritse, ubwo ni amezi 3, mumwongere n'andi 3 y'imperekeza, ubwo ni amezi 6. Muri zandani rigogani hari umuntu wansabye ngo njye nshyiramo zandani gake. Muri Ati zandani kuzishyiramo mfite z'uko ndahari. ahembwa eshanu, ubwo ni miliyoni 30 mu byo n'amezi 6. Umushahara harya nibanga ahembwa amadolari 3500. Hewe, eshanu n'utundi Eshanu tuntu turengaho. z'amanyarwanda. 500 y'idolari. Agiye kuyakubaha umuvandimwe Ibert. Perezida, ibi bivugwa se ko ari Bijyanirane n'umutoza wungirije, ko nawe bahagarikiwe rimwe. Bavuga ko umutoza Lotfi yihembera umwungiriza we, ariko abandi bakavuga ko byaje guhagarara, ahubwo Rayon Sport nayo ihemba umwungiriza. Ubwo Rayon Sport ihemba umwungiriza, haba hari andi mafaranga Yego, sha. azagenda azajya ku Nyuma ya bya mwungiriza. 300 Wa 200. mugani, Ibyo bihagaze bite? Mumuha bitatu atanu akembera umwungiriza, cyangwa muri ibyo 300 mumuha Hari andi mutanga ku munatanga ruhande n'andi ku y'umutoza ruhande wungirije. y'umwungiriza? Dutanga n'andi 1000 y'umwungiriza. Y'umwungiriza. 1000 cy'umwungiriza. Ariko contrat irasobanutse, kuko niwe wagize washatse ko uriya mutoza aza, Aza. ko dutwa dufite n'undi. Byanakuruye n'ikintu kitari cyiza mbere y'uko uriya mutoza aza, ariko tugeze aho kubera kumvikana, consensus, turamwemera, tumuhemba 1000. Ariko mu masezerano biri kiriya ko umutoza wa mbere nahagarikwa kubera impamvu runaka, bizagendana na contrat ye, nawe azajyana. Bazajya Ariko nawe azahabwa. Azahabwa ukwezi kumwe we, muri contrat birimo. Kumwe. Ni 1000. Iyo ni 1000 n'igice. Perezida, ako kanyenyeri ko wanagakandira hano, wowe ntabwo bigora. Ese perezida, Birasobanutse. Ni miliyoni 1 450,000. Nibyo koko. Na Rugaju yayamuha. Wayamuhaye. Nibyo koko haba mwaba mupfana Fahami umukino wa Mukura Peace Cup? Yego, kuko byavuzwe ko ngo uwamuhamagaye wifuza yuko yabaha iyo ntsinzi mu Cyane magambo. ko agomba kuzaza agasohokana na Turanakotinga kugira ngo Rayon Sport. tubikwibutse. Kuko wari uri kumwe n'umuntu, ufata telefone, anako fata telefone, aramuhamagara, aramuguha. Mu magambo yawe nka perezida wa Rayon Sport, aramubwira ati: "Afahami, dore wamaze kwemera ko uzatoza Rayon Sport, twaranegosiye, kandi urabizi neza yuko Mukura iramutse itsinze Rayon ntabwo yazakina imikino nyafurika. Urashaka kuza mu ikipe itazakina imikino nyafurika? Wadufashije tugatsinda Mukura, tukagera finale, kuko iyo mugera finale ya Peace Cup nk'uko wabyifuzaga, automatically byari byarangiye, kuko mwari kuba ba kabiri nyuma ya APR muri shampiyona, mukagera finale ya Peace Cup mukaba murasohotse, byari automatique gusohoka." Perezida, wahamagaye Afahamiya umusaba intsinzi, arakubwira ati: "Ibyo sinjya mbikora, duhurire mu kibuga." Numvaga icyo kintu ntakagombye no kwirirwa, ariko reka tukivugeho. Ibyo bintu narabyumvise, sinzi ahantu byavugiwe, aho byavugiwe naho narahumvise. Nibaza ko buriya ngo agasozi katagira umukuru ngo kagwaho ishyano. Aho hantu byavugiwe, nta nubwo ibintu byakagombye no kuvugwa muri ubwo buryo. Ni amagambo asa naho buriya ngo ibiti byose ntabwo byera imbuto, hari ibyera ibindi bintu bitaribwa. Ngo bimwe byera imizabibu, ibindi bikera indibu. Yego. So rero nk'uko nari mbivuze, nabyumvise abantu babimbwira, njye ngira ngo ntabwo ari byo. Ngezeho noneho ndabyumva nyuma y'uko byabaye, ndavuga ngo nta gitangaza kirimo, kuko n'ubundi havugirwa byinshi bisa naho kwa kundi nababwiye ko agasozi katagira umukuru kagwaho ishyano. Ntabwo rero jyewe nafata initiative yo gukora ibyo bintu, oya, ntabwo byashoboka. Niba reka bumve, niba nari naramusinyishije contrat se, ko yari umukozi wanjye, narindaga muhamagara kuri telefone, nitabaza n'undi muntu wayi, iyo ngenda nkamureba. None se ahubwo iyo ntsinzi yarayimpaye? Ntabwo mwarebye umupira? Iyo ntsinzi se ahubwo yarayimpaye? Oya. Yarayimpaye ku buryo byagaragaye ko intsinzi yayimpaye. Nyine ngo yarabyanze, niko bavuga. Yarabyanze, ndamutsinze. Yarabyanze. Akaba ari nacyo birakurakaza. Hanyuma se kuki ntahise ndeziriya kontara icyo gihe, cyane cyane ko twari tugifite n'igihe cyo Kuki kugira? utahise uyisesa? Kuki ntahise nyisesa? Ko mwari mutarasinya. Sisa nkakomezanya nawe na nyuma yaho se ko ntayisheshe atsindwa imikino kugeza aho twayisheshe kubera umusaruro umaze kugaragara n'izindi mpamvu n'izindi ziri inyuma y'umusaruro. Kuva icyo gihe kugera uyu munsi hashize amezi atari hasi y'atanu, 6. Kuki ntayisheshe icyo gihe? Igitumye nsesa kontara, tugiye kuri icyo kintu, ni umusaruro muke mu kibuga. Ni reka mbabwire, njya gusesa kontara ye nakoze ama research ari ku bakinnyi, ari ku bakunzi ba Rayon Sport b'abahanga mu mupira, no kuba hari n'abatoza naganiriye nabo batazi icyo ndi kubabwira, ariko wasangaga abakinnyi bakubwira bati: "Perezida, nta myitozo dukora." Abakinnyi bakubwiye? Yego. Ntabwo ibyo ni ukuri. Nafashe ama session, abakinnyi batatu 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 batatu, ama groupe agera muri ane. Nta myitozo dukora. Harimo abakinnyi bakuru, ibyo nkubwira nibyo, niba barimo kubyumva nabo bazi ko twabiganiriye. Ntabwo dukora imyitozo, turagenda deka twarangiza gusa aho wenda akavuga ati.